Basuje mwese nahisemo kwishyaga gahunda za BTN TV muri amasaha imwanzi yo kubagezaho amwe makuru yaranze icyumweru no kuri BTN TV n'amakuru ngiye kugezweho na Ngeri Liane Heradukunda mbibutsa ko kandi hagenda guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV hi Rwanda muri iki cyumweru nibwo mu Rwanda hizijwe ku nshuro ya 29 umunsi wo kwibohora mu kwiziza uyu munsi mu kiganiro yatanze Perezida wa Repubulika Paul Kagame yatangaje ko zimwe mu mpamvu zatumye hatangizwa urugamba rwo kubohora igihugu harimo n'ubwigenge u Rwanda rwari rwahawe butuzuye bikaza kurugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi asaba Abanyarwanda kujya bazirikana amateka y'igihugu cyabo aho cyavuye ndetse naho kigeze kuri uyu munsi ibarushimuwe bihoyikike V Christian Perezida Kagame yavuze ku bwigenge butuzuye byateye ubukoroni gukomeza ari byo byabaye intandaro y'ubuhunzi kuva mu 1960 ubukene kudatera imbere umwiryane n'ivanguramo ku byateje jenoside yakorewe Abatutsi ibi byose ari bimwe mu byabaye intandaro yo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu ajyaho byiswe ko ari ubwigenge independence nyuma ariko icyo gihe bisa nk'aho ari ubukoroni bwakomeje ndetse niho havuye ibibazo byinshi by'abanyarwanda impunzi zabaye nyinshi guhera muri 1960 ibibazo byinshi byo kudatera imbere U Rwanda ruguma ari urukene rukomeza kuba rw'umwiryane hagati y'abantu biragenda bishingira ko Umuhutu Umututsi Umutwa iragenda iba ariyo politiki ntiyaba politiki yo guteza imbere igihugu yo kubaka u Rwanda n'abanyarwanda ngo bagire aho bashingira batera imbere ibibazo byose rero niyo byaje kuvamo uru rugamba rwo kwibohora rwatangiye 1990 yavuze ko uru rugamba rwahitanye ubuzima bwinshi bw'abana b'u Rwanda barwitangira kugira ngo rugere aho rugeze ubu asaba abanyarwanda kumenya no kuzirikana ayo mateka atangaza ko gutera imbere bitava ahantu runaka ahubwo abantu babikorera bakabiharanira icyangombwa rero cy'umuntu yahamagarira abanyarwanda kwitabira no kumva neza no gukora no kumenya ayo mateka no kubumvisha ko ibyo ntabwo ari byo byari bibereye u Rwanda ntabwo ari byo bibereye abanyarwanda abanyarwanda dukwiriye kuba turi umwe dukora twubaka igihugu cyacu dutera imbere nk'ibindi bihugu tubona hanze hariya hose gutera imbere kubaho neza
ntiduhore dukennye dusabiriza tu turimo mwiryane nkuko nabivuze ibyo byose rero bikorwa n'abantu ntabwo ari impano abantu bahabwa gusa n'Imana cyangwa n'ubundi bushobozi ngo birizanye abantu nibo babikorera icyo nsaba abanyarwanda rero ni icyo ngicyo cyo guhora biha agaciro bumva amateka aya amabi ya mbere twanyuzemo icyabiteye kigahinduka mu bihe tugezemo tukabikorera tukabiharanira agaruka kuri raporo yasohotse mu kwezi gushize y'inzobere z'umuryango w'abibumbye ku mutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja ingabo z'u Rwanda kugira uruhare mu bikorwa bya gisirikare mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no gushyigikira umutwe wa M23 Perezida Kagame yanenze iyi raporo avuga ko igamije gukomeza imvugo zo gupfobya jenoside imaze imyaka ikabakaba 30 yo gufata abantu bakorewe ibyaha ikabahindura abanyabyaha avuga ko yurebye muri izi raporo bahora bavuga M23 ku buryo yabaye ikibazo mu mahanga ku buryo wanakeka ko M23 iteye ikibazo uburayi Amerika na Afrika ariko raporo iteka igacecika iyo bigeze kuri FDLR no ku yindi mitwe irenga 120 iba mu burasirazuba bwa Congo ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali bamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu batangaza ko bishimira iterambere u Rwanda rumaze kugeraho ndetse bakavuga ko badashobora kwihanganira ushobora gushaka kugira ikibi avuga ku gihugu cy'u Rwanda aho bavuga ko babayeho mu buzima bwiza badakwiye gusubira inyuma ukundi Janvier Kamanzi Semigabo Abo ni bamwe mu bari ingabo z'igihugu bamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu kuri ubu bavuga ko urugamba barwanye ndetse bakanarukomerekeramo iyo barebye iterambere ry'igihugu rigeze ari kimwe mu byo bakwishimira nk'uko babivuga abitanze mu gihe cyo kubohoza igihugu hari abariho hari n'abatakiriho abatakiriho bifuzaga yuko igihugu cyagira iterambere abariho uyu munsi wa none nibo bari mu kubaka igihugu kugira ngo kigere muri iterambere uyu munsi wa none abahagurutse babohoza igihugu bafatanyije n'abanyarwanda muri rusange kuko ni ababyeyi bacu ni bakuru bacu uyu munsi abanyarwanda bashyize hamwe mu kugira ngo u Rwanda rutere imbere bora twibuka aho igihugu cyavuye kugira ngo ejo tutazahibagirwa kandi no gusigasira ibyagezweho kubirinda kutagira ngo hatazagira ubisenya nubwo umuntu aba aramugaye twiciye mu magara ariko nta muntu wagirira igihugu nabi tubireba cyangwa tunamwumva nakivuga nabi twamutanga tukamuha ababishinzwe bakajya kubimubasa kuko ibyo igihugu gisarura cyungutse natwe bitugeraho natwe twabibonyeho kuko niba naratujwe bakampa n'icyo ngomba kurira muri iyo nzu ni ibintu dushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu reba nk'ubu ngubu twageze hano kaburimbo zitaraza babibonye ukuntu twagendaga nabi n'amagare n'ibiki bayishyiraho n'utazi kureba rwose nawe arabyibonera ni wanga urukwavu ntabwo avuga ko rutazi kwiruka ni ugukunda igihugu kukibohora kukirinda abagizi ba nabi ni ukubashima abagihari n'abadahari baba baragiye ngo ni intwari nyine twatakaje kuko buriya iyo ubona abantu baritanze bakagira aho baba gutya ntabwo cyo kugira iterambere kitameze neza nta mutekano urimo iyo abagishakiye umutekano barahari hari abagiye n'aba bagihari bakomeza bavuga ko igihugu kitabatereranye ahubwo bashobojwe kwaguka ubu bakaba bari mu makoperative ndetse bakaba banatanga nabo akazi kuri bamwe mu baturanyi babo tubayeho dufite mu makoperative dufite na koperative y'ubuhinzi n'ubworozi leta yaduhaye ahantu ho kuzororera duha n'ifamwe dutiza n'ubutaka bwo kuzororeramo duha naho guhinga tuba dufite y'abakozi bagenda bakajyayo urumva niba dufite nk'abakozi turabahemba tubahemba neza urumva ko natwe mu iterambere ryo kubaka igihugu turimo turacyana bigiramo n'uruhare
dufite koperative irimo ubuhinzi n'ubworozi. Ibyo byose ni ibikorwa by'iterambere dukomeza kugira ngo twagure ndetse tugere naho tugeza, kuko n'umunsi turacyubaka igihugu. Turacyashaka rya terambere rirambye rizabonwamo n'umunyarwanda wese. Aho turi natwe hari ibyo turi mu gukora. Icyo duharanira ni ukuvuga ngo tubungabunga ibyagezweho, dukomeze nanone twongere ku bindi, kuko iyo koperative hari ibyo itumariye. Hari ibyo tubungabunga mu buryo leta ibyo yaduhaye, leta iradufasha igakomeza kutuba hafi, ikadutera imbaraga, natwe tugakora mu bushobozi bwacu kugira ngo ibyo twatangije gukora dukomeze tubisigasire. Mu ijambo mukuru w'igihugu Nyakubahwa Paul Kagame yavugiye mu gitaramo cyo kwibohora ku nshuro ya 29, yashimangiye ko abaviriye amaraso igihugu mu gihe cyo kubohora igihugu ayo mateka ko atasibangana na gato. Hari ibijyanye no kuvuga ngo aya mateka duhabwa cyangwa se twibuka ku itariki enye Nyakanga yanditswe mu maraso abantu barayaviriye. Ni amateka yanditse mu maraso. Ntashobora rero keretse mu byemeye ariko mubaye mutyo ntabwo yaza ngo asibwe n'amateka yanditse n'ikaramu. Aba bamugariye mu rugamba rwo kubohora igihugu batujwe mu midugudu I Kanombe. Kuri ubu bibumbiye mu makoperative y'ubuhinzi n'ubworozi, ngo ni bimwe mu bibafasha gukomeza urugamba rw'iterambere mu kuzamura ubukungu bw'igihugu. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Muri iki cyumweru bamwe mu banyeshuri biga muri Isedo Ruhango Ikirezi, ishuri iherereye mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango, bagobotse abaturage bo mu karere ka Rubavu bahuye n'ibiza bahikiriza ibikoresho bitandukanye. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwashimiye abanyeshuri ndetse n'ubuyobozi bwabo ku gikorwa bakoze cy'indashyikirwa. Tuyishime Jacques harakomeza n'inkuru irambuye. Inabanyeshuri n'abarimu babo bo mu kigo cy'imyuga n'ubumenyingiro Risedo Ruhango Ikirezi giherereye mu murenge wa Ruhango w'akarere ka Ruhango bavuga ko ngo nyuma yo kumenya amakuru y'ibiza byibasiye abaturage bo mu karere ka Rubavu ngo bahisemo kwishakamo ubushobozi ngo baze gufata mu mugongo aba baturage. Igikorwa tuvuyemo ni cyo gufasha abantu baje guterwa n'ibiza. Twaje kugitekerezaho nyuma y'uko twakibonye ku itangazamakuru, tukakigura n'abayobozi bacu, tukashaka twafatanya twese hamwe n'abanyeshuri n'ubuyobozi bw'ikigo. Umutima wo gukora iki gikorwa twawukuye ku bayobozi bacu nyine, kuko nibo batubwiye iki gikorwa, nibo batubwiye ko abana nyine hari abantu bahuye n'ibiza dutekereza kubafasha, ariko ubusanzwe umutima wo turawuhora nawo gufasha. Tuvuye mu gikorwa cyo gufasha abantu bahuye n'ikibazo cy'umwuzure hano muri Rubavu. So twari tubazaniye nyine ibintu bigiye bitandukanye bakwifashisha, kuko natwe twagizweho n'umutima w'urukundo twumva ko dukwiriye kuba twabafasha. Rero igikorwa tuvuyemo ni igikorwa cy'ubufasha bw'abo bantu bahuye n'ibiza. Bamwe mu baturage baganiye na BTN TV batubwiye ko bakozwe ku mutima n'inkunga bahawe n'abanyeshuri, ari nabo bamwe muri bo bahera babifuriza umugisha bagira bati bazavemo abayobozi bakomeye rwose. Umva ngende kubahereza n'amashyi, bazavemo ba minisitiri, bazavemo abantu bakomeye. Imana ibahe umugisha ku byo bakoze nuko bakoze ibitangaza, ahubwo bazazamuke bagere mu rundi rwego rwo hejuru, kandi Imana ibahe imigisha. Turabasabira imigisha mbafatiye n'iry'uburyo mwayafashe amabere yombi. Aba banyeshuri barakunze batubwira bakwiye ubushobozi bwo kugura ibikoresho bigiye bitandukanye byo gufashisha abaturage. Ababyeyi bacu baduhaga Jean de Poche, bakagerageza nyine kutubwira ngo mujye mugira umutima wo gufasha. Tubibwirwamo n'abayobozi, ikindi kandi abayobozi babidufashamo, twigomamo mu mafaranga twari dufite, tujya natwe umutima wo gufasha. Murakoze. Twebwe ababyeyi bacu baduhaga amafaranga ya pocket money, kuko twe nta kibazo twari dufite kinini cyane, turavuga ngo reka twe tuyigomwe, tugire icyo twigomwa, tujye gufasha bari abantu bahuye n'ibiza. Twafatanyije n'abanyeshuri, abarezi n'abayobozi bakuru b'ikigo kugira ngo tube twafasha abantu bahuye n'ibiza, cyane ko hari n'abanyeshuri bo mu kigo nabo muri aka karere kagize ibibazo, nabo biga mu kigo cyacu harimo n'abapfushije bagenzi babo. Nanone BTN TV iganira na Habyarimana Eric, umuyobozi w'ikigo Risede Ruhango Ikirezi, yagize ati gahunda yo gufasha ni gahunda isanzwe yo mu rwego rw'ishuri,
abanyeshuri bakunze kugira initiative nyinshi cyane zo gufasha bagenzi babo harimo kuba bashobora kuba ari umwana ushobora kugira ibyago akabura minervale umwana urangiza cyangwa se urimo kwiga ibyo abanyeshuri basanzwe babikora bakegeranya ubushobozi bakamwishyurira ni muri urwo rwego rero twavuze ati rero abana basanzwe bafite umutima wo gufasha reka rero naho tubashyigikire dufatanye nabo kugira ngo tubashe kubona yuko twabasha gushyigikirana bagenzi bacu bagize ibyago mu karere ka Rubavu icyatumye tuza ahanini twari kugira ngo tubafate umugongo bitewe n'ibiza byabagwiririye kandi twabonye ko byangije ibintu byinshi nanone BTN TV iganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza yatubwiye ko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bakozwe ku mutima n'igikorwa cyakozwe n'abanyeshuri agira ati iki ni igikorwa cyiza gikozwe n'abanyeshuri bo muri lycée Ruhango twishimiye nk'ubuyobozi bw'akarere dushimira cyane rero ubuyobozi bw'iri shuri kuba batoza abato gutabara no kuba hafi abagize ibibazo n'ibyago abari mu majye tunashishikariza aba banyeshuri aba bana gukomeza uyu muco n'igihe bazaba batakiri ku ishuri bajye babizirikana ko igihe cyose umuntu umuvandimwe agize ibibazo muri iki gihugu cyacu atari uko bafitanye isano y'amaraso ahubwo isano y'ubunyarwanda ikwiriye gutuma umuntu atekereza mugenzi we ibihe bibi cyangwa se ibihe bitoroshye arimo akaba yagira icyo yigomwa mu gutabara ibikoresho byatanzwe n'aba banyeshuri byose hamwe bifite agaciro gasaga miliyoni 6 amafaranga bishatse mu bwabo bafatanyije n'ubuyobozi bw'ikigo ndetse n'abarimu babo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu mu baturage bo mu ntara y'Amajyepfo baravuga ko babangamiwe no kuba bamwe muri bo baraciriwe imirwanyasuri abandi ngo nticibwe mu mirima yabo byo bashimangira ko bikomeje kubateza igihombo bagasaba inzego zitandukanye kubafasha bagacirwa imye imirwanyasuri nkuko n'ubusanzwe bari babimereye ko bose iyi gahunda izabageraho Iradukunda Jeremy ni gahunda ya leta yo guca imirwanyasuri ahagaragara ko hashobora kuba ari mu manegeka ndetse hashobora gutwarwa n'isuri ibi bikorwa mu rwego rwo kurwanya isuri kugira ngo itangiza ibikorwa by'abaturage bityo iyo gahunda nayo niyatanzwe mu karere ka Kamonyi mu duce dutandukanye naho hagiye hacirwa imirwanyasuri gusa bamwe mu baturage bavuga ko abo iki gikorwa kitarageraho ubutaka bwabo bukomeje kugenda bwangirika nyamara ngo igihe bari bahawe n'ubuyobozi ngo cyararenze kugeza ubu ngubu kuba nta mingoti yabihari nabo ubutaka bwabo buracyagenda hakagombye kuba byiza no hakaboneka imingoti kugira ngo nabo badahura badakomeza kugira ibibazo kuko ubutaka bwacu ntabwo butereye mbese hari igihe hacurama ubwo ngo iyo muvuje nta mungoti uhari ibintu byose biragenda yego ubutaka bwakongera bukagenda mu gihe leta itari yabageraho nabo ngo babacukurire abaturage batarayibona abaturage batarayibona nabo ndagira ngo muri rusange mbwire leta ko nabo yabacukurira abatarayibona nabo nibagerageze barebe ukuntu bayibona kuko imingoti ni myiza ikibazo twe dufite nk'abaturage ni ikibazo cy'uko leta itari kuducira imirwanyasuri ku mirima yacu tukaba dufite impungenge yuko ubu twari dufite agahenge ko turi mu gihe cy'izuba nk'ejo bundi ntitujya mu gihe cy'imvura ko bizaba ari ibintu bikomeye cyane imirima izatangira kugenda ubutaka bukagenda ubutaka bwacu uko bugenda ni nako butakaza agaciro ukabona rero dufite impungenge ikomeye cyane yuko mu gihe cy'imvura iri imbere izi mvura zisigaye zigwa za hato na hato byazatugiraho ingaruka tukaba twumva twasaba leta ko afatirana wenda muri kino gihe turi mu gihe cy'izuba bakaba badukorera imirwanyasuri ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bwana Dr Nahayo Silver yatangarije BTN TV ko bagihura n'imbogamizi z'uko rimwe na rimwe iyo bagiye guca imirwanyasuri mu mirima y'abaturage abenshi baba batabyumva neza ndetse ngo ntibanatinye kwaka ingurane gusa ngo nabo iki gikorwa kitarageraho uko iminsi izagenda iza bagenda bakora mu duce dutandukanye ngo nabo kizabageraho kudufasha kurwanya ikibazo dufite aho guhura no kugenda ku butaka aho usanga isuri itwara ubutaka kandi hakagenda ubutaka bwera
Dorero nta mutwafashe cyemezo cyo kugira ngo tubashe gukora gucukura suri hirya no hino mu karere. Ariko nkuko wari ubivuze, twakomeje kugenda dukora ubukangurambaga kugira ngo iki gikorwa abaturage bakigire icyabo, cyane cyane mu masambu yabo bacukura mirwanya suri. Ariko tugenda tunabikora, ntabwo ari iyo proje ya VUP gusa ibikora, kuko no mu miganda itandukanye tugenda dukura imirwanya suri. Ariko urugendo rurakomeje, dukomeje kwigisha abakiza ubutaka bwera bwakomeza gutwarwa n'isuri, kandi turabona igikorwa mu turere kirimo kiragenda neza. Gusa hari abaturage bavuga ko kuba nta mirwanya suri iri mu butaka bwabo, ubutaka bwabo bugenda buhangirikira, ari nako ndetse bukomeza kugenda bunatakaza agaciro, ariho bahera basaba ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi kwihutisha iyi gahunda kugira ngo iki gikorwa bose kibagereho muri rusange. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Muri iki cyumweru mu kagari ka Nyagatovu mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo, bamwe mu baturage banenze imyitwarire y'umunyerondo bakubise umuturage hamuziza kuba ngo yaraciye mu irimbi. Ibyo abaturage bagaragaje ko bidakwiye, bagasaba inzego zitandukanye gukurikirana ikibazo cy'abanyerondo bakomeje guhohotera abaturage. Ndahiro Valence Papi afatanyije na Janvier Kamanzi Semigabo. Bani bamwe mu baturage banenga imyitwarire yaranze uyu munyerondo uzwi ku izina rya Eric, aho yakubise umuturage ngo amuziza guca mu irimbi rwagati akamukubita akamugira intere. Mu ijwi ry'abaturage buzuye agahinda kenshi baganira na BTN TV, batangaje ko ibi ngibi byakozwe n'uyu munyerondo yakagombye kubikurikiranwaho, ngo kubera yuko ibi ari uguhohotera ikiremwa muntu kandi abigambiriye. Ko byagenze byo nakarengane kabayeho uko yenda uriya munsi wanyuze mu irimbi yakoze ikosa niba koko habuzwa kuhanyura, ariko ntabwo waba urinda ahashyinguha abantu wica abazima, keka uzakugwiza amarimbi menshi mu gihugu. Icyo mbona, ndabona urubyiruko rwacu bashyizeho rw'irondo bakwiye kuruha amahugurwa bakarwigisha, rugaha agaciro mugenzi wabo, ubuzima bwawe nibwo bwanjye, kandi kugira ngo mbe ndiho nuko nawe uriho. Akubise mugenzi ufite imyaka 22, uba afite 25, ni ibintu bibabaje. Kandi si we yakubise gusa, yakubise n'undi waje aje gutabara, afite inkoni mu bitugu nge nabirebye. We wamukubise yitwa Eric, ariko mu by'ukuri uyu wamukubisemo ni nk'ubwo igisambo kigusanze mu nzu yitabara, kuko yamukubise inkoni yo mu isine yo gutwara inyuma, ku buryo umuhungu yahise asamba. Nubona ubona ko biteye ikibazo, yari yitambukiye hariya agigendera gutya, abanyerondo baramufata baramukubita, bamukubise bamukomeretsa hano. Nitegere nsanga umuntu ndabona munsi icyiza njyewe, aho gukunda abanyarondo nakunda umuyede, ubuyobozi dushaka ni ubumwe, aho kugira ngo gukora akazi bari kukwica bari gukubita bagenzi bacu. Navuze ngo narukundo rw'umunyarondo arimo atambuka ahura n'abanyerondo baramutangiriye, bamaze kumutangira baramukubita, baramubwira ngo guca mu irindi ntabwo byemewe. Ubwo kandi yari umuturage wigenderaga, yari yaje gusura mugenzi wiwe, ubwo rero baciye mu irindi baramukubita, bamukubise inkoni ya mwene hano, bamukubise nyinshi, ariko bamukubise inkoni ya mwene hano niyo yamuzahaje. Yababaye bimwe byatari ntabwo abasha no kuvuga, yari aryamye. Ikibazo cy'urugomo rukorwa n'abanyerondo ntabwo ari bwa mbere cyumvikanye mu bitangazamakuru, ari nabyo abaturage bavuga ko ibingibi ari agahinda gakabije cyane, ngo kubera yuko amafaranga bahemba ava mu mifuka y'abaturage bakababona ko ari akumiro gukubitwa n'uwuhemba, ariyo mpamvu basaba ko abanyerondo barangwa n'izi ngeso mbi ngahari ntibiterwa n'ubusinzi, bakagombye gusezererwa mu nshingano akazi kagakorwa mu buryo bwa kinyamwuga, byakwanga aba banyerondo bagasezererwa mu nshingano. Icyifuzo cyacu ni uko mwadukura abanyerondo ahubwo bakadushyira abasirikare basi. Icyifuzo ni uko uwo muntu yakurikiranwa icyaha yakoze. Icyakorwa mu by'ukuri abanyerondo badufitiye akamaro, kuko nabo baturindiye umutekano bakadufasha n'ibyo bisambo, ariko nibahabwe amahugurwa, byonyine najya gukora n'ikintu abanza ashyire mu gaciro. Ese kurinda irimbi ukica abazima, ubwo urumva igifite agaciro ni ikihe? Cyangwa se niyo dushoboye kurinda umutekano hano aho bashinzwe, niba bahinduye bashyiraho abandi wenda bafite umutimanama, cyane ko babikoze ni umwana muto ufite imyaka 25, ubugome bungana kuri aho yabukwenge sinzi.
Karenzi Jivenari umuyobozi w'umudugudu w'Urugwiro muri aka kagari ka Nyagatovu yatangaje ko akimara kubona uyu muturage akubiswe n'uyu munyerondo yahise yiyambaza inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu muturage arenganurwe. Mu kanya barampamagaye ngo hari umuntu bakubitiye mu irimbi, mpageze nsanga yanyuze mu irimbi, abamukubise ni umunyerondo. Turamufashe twahuruje RIB nako twahuruje polisi, baraje baramutwaye bamutwaye kuri RIB. Uwakubiswe tumwohereje kwa muganga Kibagabaga. Uwakubise ni umunyerondo, akoshaka kuhakora zabu kinana, ntabwo ndamenya amazina ye, kuko nanjye sanze nk'uko nawe uhageze nanjye niko nari mbisanze. Ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu muri aka kagari ka Nyagatovu mu murenge wa Kimironko, uyu wakubiswe yari amaze kujyanwa n'imodoka y'umurenge, ndetse n'uyu munyerondo nawe yamaze gutabwa muri yombi kugira ngo akurikiranweho ibyo yakekwagaho byo guhohotera uyu muturage wari uciye mu irimbi. Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Kimironko. Mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze hari abaturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimonyi bahitamo kuvoma amazi mu mugezi utemba unyura muri aka gace, kandi baregerejwe amazi meza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga ko biterwa n'imyumvire y'abaturage banga gutanga igiceri ku mavomo rusange bagahitamo kwivomera amazi atemba bita ko ari amazi y'ubuntu. Gusa ubuyobozi bugatangaza ko iki kibazo bagiye kugihagurukira. Gaston Nirembere: iyo usanze aba baturage bavoma amazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo unyura mu gace batuyemo, bavuga ko nta mavomo rusange begerejwe, ngo akaba ariyo mpamvu bahitamo kwivomera ayo mazi atemba, nabo ubwabo biyemerera ko ari mabi. Ikibazo cy'amazi dufite nta niganwe muntu kubona, turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma. Amazi ni mabi n'ubundi, ubirebye ni mabi, ubirebye ni mabi kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo. Bari kugira gute tuvoma Mutobo? Tuvoma Mutobo nta robine tugira. Oya, ntabwo yuzuje ubuziranenge. Ku rundi ruhande ariko, iyo babajije niba nta mazi meza aragezwa muri aka gace, bavuga ko hari aho yagejejwe mu baturage bagenzi babo, ngo akaba ariho rimwe na rimwe bajya kuvoma batanze igiceri cy'amafaranga 20 ku ijerekani, mu gihe badafite ayo mafaranga ngo bagahitamo kwivomera ayo mazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo akaba ariyo bakoresha. Ni ukuja kuyavoma ku muturage uwo bahaye umugezi, akaba aribwo tugira tumukamuha amafaranga twavuga ikidomoro ni 20. Iyo twagabuze nani Mutobo? Iyi Mutobo niyo muvoma? None nuko ko yamaze Mutobo munavomoka nuko tukatekesha nuko tukatekesha. Iyo uganiriye nabo baturage ku bijyanye n'ubuziranenge bw'ayo mazi bavoma yo mu mugezi utemba, kandi hari aho bakagombye kujya kuvoma amazi meza, nabo ubwabo bivugira ko baba batizeye ubuziranenge bwayo, gusa mu myumvire yabo ukumva ko kuba bayakoresha kandi ari mabi bibateye ishema, aho bahangara bakavuga ko ayo mazi ntacyo yabatwaye mu gihe kitari gito bamaze bayakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubuziranenge bwayo ariko dijya twatangiye kuyanywera hasize igihe, ari ukuvuga ngo wenda garatugwaze nangwa umuntu yarapfuye kiba umuntu yarapfuye kera azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu nta burwayi bwaduteye. None se twayanga mwese ko nayanyweye kuva navuka ntabibyigwa n'iki? Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwavuze ko ibivugwa n'aba baturage ko nta mazi meza aragezwa muri aka gace atari byo, kuko ngo impamvu ibatera kubivuga hari bamwe mu baturage banga gutanga igiceri cy'amafaranga 20 ku mavomo rusange ari muri aka gace, ahubwo ngo bagahitamo kwivomera ayo mazi mabatemba bita ko ari ay'ubuntu. Hagati aho ariko ngo ubuyobozi bukaba bugiye guhagurukira iki kibazo nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Bwana Ramuri Janvier. Hari amavomo abaturage bubakiwe, ahubwo ngo ikibazo gihari batakubwiye ahubwo bo ntabwo bashaka kuvuga ngo bavome bishyuye cya giceri cya 20 ku ijerekani, barashaka ngo bayavomere ubuntu. Hari igiciro cyashyizweho, hari imirimo iba yakozwe, hari uvomesha, icyo ni igiciro kiba cyashyizweho cyumvikanyweho. Rero ahubwo ntabwo bashaka kwishyura icyo giceri, kubera uriya mugezi wa Mutobo uhamanuka, bo bakumva kuba babona ayo mazi hafi amanuka bakihutira kuvoma ya yandi amanuka mabi, ariko ntibitabire kujya kuvoma kuri ya mavomo. Icyo nabakangurira rwose, ari amazi amanuka abarimo imyanda ruguru nk'uko murize mu Gataraga ubona ko baba bayinitsemo amasaka. Icyo twafatanye n'ubukangurambaga ko ari amazi arimo imyanda, hanyuma ubwo wenda utundi duce tw'epfo imiyoboro yindi yaba itarageramo
ubwo tukadushyira muri gahunda n'ubundi dufite kugenda tugeza ayo mavomo muri za metero 500 zisabwa. Ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze kandi buranavuga ko bugiye gukomeza ubukangurambaga bugamije guhindura imyumvire y'aba baturage no kubasobanurira ingaruka zo gukoresha amazi mabi, cyane cyane abegerezwa amavomo ntibayavomeho, ngo ni ukubasabwa gutanga igiceri ahubwo bakajya kwivomera amazi mabatemba, bakirengagiza ko bigira ingaruka ku buzima bwabo zirimo kubateza indwara zitandukanye zikomoka ku gukoresha amazi mabi. Gaston Irembere, BTN TV. Twirikize mu ntara y'Iburasirazuba muri iki cyumweru. Umuturage utuye mu murenge wa Murambi mu karere ka Gatsibo yagaragaje ko nyuma yo gutanga amakuru ko hari umuturage witwa Uwihanganye Jean Damascene utuye muri aka gace ucuruza ibiyobyabwenge, ngo yamutegiye mu nzira haramukubita, aho kugira ngo abe yagana aho ubuyobozi bumufashe ngo bwakomeje kumusiragiza, agasaba inzego zitandukanye kumurenganura. Mu gihe ubuyobozi butangariza BTN TV ko iki kibazo bagiye kugikurikirana. Muyange Jean Baptiste. Ni umuturage witwa Kamizi Kunze Andere utuye mu murenge wa Murambi avuga ko nyuma yuko atanze amakuru mu nzego z'ubuyobozi ko umuturage witwa Uwihanganye kure kwiza ibiyobyabwenge mu mudugudu batuyemo, ngo yakomeje kumubuza amahoro ndetse bigera naho ku munsi w'ejo ngo amutangira akamukubita. Byabaye isaha y'isaa 7 n'igice, hagati ya saa 7 n'igice na saa 8 nibwo nari mvuye kwahirira inka, umuntu antegera mu nzira avuye kurangura ibiyobyabwenge. Mbo ageze mu nzira ashaka kungonga n'igare, ambwira ngo dore wa muntu udutangaho amakuru yuko ducuruza ibiyobyabwenge. Ndamubwira nti ngiye ntago ari njye ubatanga, sindi umuyobozi, kandi niyo naba ndi umuyobozi mfite uburyo nayatangamo. Umujinya umwishe ankubita ipine y'igare ku kuguru, abonye ko ankubise ipine y'igare ku kuguru ahita yurira igare arataha. Ageze mu rugo nibwo yapakururaga amadomo yaravuye kuranguramo imitobe ayashyira mu rugo. Amaze kuyashyira mu rugo noneho ubwo ahita azana igiti yahekeshaga igare. Amaze kuzana igiti yahekeshaga igare nibwo yakinkubitaga hano ku kuboko kwarabyimbye. Urabibona urana ko kutangana n'uko ubu hano ubu narakomereje izi n'inkoni. Izi ngizi ni inkoni ya nkubisi. Urabona inkoni ya nkubisi naho. Ziragaragara. Ankubita n'ikindi giti hano mu gahanga. Ngewe rero nkabasaba ubutabera kugira ngo mundenganure nk'umuntu warabashije gutanga ayo makuru. Mbajije umuyobozi w'umudugudu ninyandikira nigire ku kagari cyangwa nigire muri ribu, nkabona aranderega. Seduwe yashyize gitifu yasizeho ariwe Sedo, namubwira nti nyandikira nigire kuri ribu akabyanga. Nkabambaza impamvu ngiyewe ntanga ikirego cyanjye akacyanga nkandi. Uwihanganye Jean Damascene we ntahakana ko yigeze gucuruza ibiyobyabwenge, naho ibigendanye no gukubita uyu muturage byabitera utwatsi. Nigeze nyine izo nguza kuzicuruzaho nkajya ndangurira n'abantu nanjye ndetse nk'abaranguza, ariko akenshi nta nubwo nyine bazibana nk'akadomo kamwe byo kwirengera. Hanyuma ubuyobozi buzagutegeka butubwira ko atari byiza, hanyuma ndabyihorera. Ibyo bintu mvugaho ndumva nta masezerano mfitanye nta kibazo tuba dufitanye. Ibyo kumukubita ahubwo ari wankubise. Gusa nubwo ibi babihakana, hari bamwe mu baturage bavuga ko bamwiboneye ubwo yakubitaga uyu mugabo agahita yiruka. Ikintu numvise ni induru, maze kumva induru ndahurura nkigera gutya mu mibyare. Urabona ko bari hirya ahantu mu gisigati, uyu nguyu yari arimo akubitwa. Gisa nko hari undi mugabo ruguru gutya ku rusengero rwa DPR, birangira nyine uwo nguwo wakubitaga tubonye tayiruka. Mu gushaka kumenya impamvu uyu muturage avuga ko atigeze ahabwa ubutabera ubwo yamaraga gukubitwa n'uyu mugabo, twavugishije umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Rwimiterere Ntirenganya Benoit. Avuga ko yari amaze iminsi atari mu kazi bitewe n'uburwayi, akaba ariyo mpamvu n'iki kibazo avuga ko ngo atigeze akimenyera ku gihe, ariko agasaba uyu muturage kuba yabagana bakamufasha gukurikirana ikibazo cye. Rero kuva ku wa gatandatu nari ndwaye mfite ubwome bukaze, ntabwo ayo makuru y'inyanza, ahubwo leta nshaje mbahije nkumva kuko nasubiye ku kazi uyu munsi.
nabo umuyo nigeze nakira naza kubaza na rero nawundi umuturage avuga wihanganye nigeze kuyatanga amakuru arayambwira rero n'inzego z'umutekano bashakisha dusanga nta kintu kiriyo ariko akomeza gukekwa dukubanza gukomeza gushakisha nutire ko twamufatira mu cyuho ariko twa twakamufasha icyo twamubwira ni uko amubona nta muntu n'umwe uri hejuru y'itegeko igihe umuntu yahohotewe tumugira raporo yewe keretse ubwo aba yavuga ko ari njye utarayimukoreye ariko nabwiye ko tutabonanye ubundi ni njye ugomba kumuha amakuru amugeza kuri ribu hanyuma bagakurikirana ikibazo cye. Bamwe mu batifuje kugaragara mu itangazamakuru badutangarije ko uyu mugabo yaramaze iminsi yigamba ko agomba kuzakubita uyu mugabo, ibyatumaga bamwe bakomeza kuvuga ko mu gihe uyu mugabo wakubiswe adahawe ubutabera bizatuma no mu gihe babonye ibidakwiye babiceceka birinda ko ngo bashobora kubivuga bakabizira. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Kuri yaranze icyumweru reka tuyasoreze ku baturage bavuga ko babaswe no kunywa itabi mu gihe ikigo gihugu gishinzwe ubuzima RBC gitangaza ko hagiye kongerwa imisoro ku itabi kugira ngo bace intege abarikoresha. Janvier Kamanzi, Semigabo. Aba ni bamwe mu baturage umurenge wa Gitega aho mu karere ka Nyarugenge bavuga ko babaswe no kunywa itabi, aho bavuga ko barinywa ngo kubera kwimara ibibazo ngo ariko bwacya bagasanga ibibazo byabo naho byagiye nk'uko babivuga. Njyewe itabi rwose ntago narigara wanyima ibiryo ariko nkabona agatabi, kuko itabi iyo narigweye numva meze neza. Sinzi nanjye uko byagenze, nikanze nisanze ndinywa sinzi ikiriwamo ariko ntago narirara. Iyo ndebye nkasanga naryo ufite ndabyuka, niyo naba ndyamye ni isaha iyo ariyo yose ndabyuka nkajya mu isantere nkajya gushaka itabi. Itabi ndarinywa ariko no kubera ibibazo byinshi genda mpura nabyo. None watangiye kuri mwe ufite imyaka ingahe? 19 ubu ngubu 20. Ngira utubazo twinshi nkabura ikintu cyatumfashamo nkavuga reka ndinywe none nkaruhuka, ariko mu gitondo nabyuka ibibazo nkabisanga. Numva ryo rimba ari ryo nyine ibibazo nyine uwo nyine iryo joro ibibazo biragabanuka nyine iyo ndinyweye nkumva ndatuje kugira ngo sindi kugira ngo numve najya mu idashoboka ntari nkweye ni gake gashoboka, ariko ndagerageza wenda kuba nzabireka ariko nkumva ntabwo umutima byakiriye fresh. Bakomeza bavuga ko ngo bagiriwe neza na Nyagasani aribwo bareka kuba bava ku itabi. Ubwo se njyewe ntabwo nakwemera kugaragara mvuga ko itabi ryangize koronike, kuko igihe cyose mbese nabuze icyo nakora kugira ngo ndireke. Usaba inzego z'ubuzima rero kereka hari ikindi kintu bashobora kudufasha cy'inzobere mu buryo mbese badufasha tukabasha kurireka kugira ngo ndiveho, kereka ari Imana yonyine, kereka Nyagasani ari inkuyeho, naho undi njyewe ku bwanjye numva ntashobora kurireka. Nyine ni ukubera Imana ibiba ngombwa nzayireka, ari n'igihe nyine wenda nshobora kubikomeza ariko nzarireka uko biri kose ngo ngerageza kugikuramo. Inyinzi Francois, umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, avuga ku bushakashatsi baherutse kugaragaza ku bijyanye no gukusanya amakuru ku ndwara zitandura n'imyifatire y'abaturage mu kwirinda ibizitera muri rusange. Avuga ko ikigero cy'itabi cyagabanutseho. Abonye ko mu kunywa itabi byaragabanutse cyane, byagabanutseho 5.18%, kubera ko hari amategeko abuza kunywa itabi mu ruhame, abuza kwamamaza itabi kugira ngo nta muntu nta cyapa mu kibona cyamaze kunywa itabi, kugira ngo byarafashije cyane n'abantu bamaze kunywa yuko itabi ari uburozi ari nta kiza kibirimo. Twishimira yuko byagabanutse, ariko nk'uko twabivuze ntabwo turagera aho twifuza kuba turi. Twifuza yuko twagera nta muntu waba ukinywa itabi, kubera ko itabi ni uburozi muri rusange, nta kiza na kimwe cy'itabi. Rero abantu dukorana cyane cyane navuga yuko ni inzego za polisi kureba uburyo amategeko yubahirizwa, cyane cyane n'ikindi wabonye ko ahantu banywera itabi cyane ni abantu muri za hoteli mu tubari, nabo turakorana cyane. Byibuze urabona ko uragera kuri hoteli ahantu ukabona cyangwa ku kabari hari ahantu byibuze byerekana yuko ariho hantu banywera itabi, kugira ngo
tugabanye kwa kwitabi ryica abarinywa n'abatarinywa byibuze agende arinywere ku ruhande ntarinywere mu ruhame ku buryo yamyotsi igera ku bandi bantu nteka yuko rero ngira ngo ni ibintu bigumya gushyirwamo imbaraga twazamuye imisoro y'itabi cyane kugira ngo duce imbaraga abarinywa ariko nteka yuko ntabwo ntacyo na kimwe ntagari ikintu kimwe gihagije birasaba yuko dushyira hamwe byinshi amategeko kwigisha ndetse no kureba yuko ayo mategeko turi gushyiraho yubahirizwa itabi n'uburozi itabi n'uburozi nta kiza kitabi nta mupfu itabi itabi riratwica ritwara amafaranga ritwara n'ubuzima tubumva yuko ikiza itabi n'ukurireka ku buryo nta kintu na kimwe kiza wavuga ku buzima kitabi ariko none tugiye gushyiraho uburyo tugera message zigendereye abantu runaka ikigo cy'igihugu cy'ubuzima na ministeri y'ubuzima bavuga ko binyuze ku mikoranire n'izindi nzego bajye kuzamura igiciro cy'imisoro ku itabi kugira ngo babashe kuba bakinege abarinywa mu rwego rwo kurengera amagara n'ubuzima byabo. Janvier Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali. Aha dusoreje amwe makuru yaranze icyumweru kuri BTN TV. Reka mbashimire cyane mwese twabanye muri icyo cyumweru, nizera ko tuzakomeza no kubana mu kindi cyumweru tugiye gutangira. Mwari kumwe nanjye Liliane Iradukunda, Imana ibarinde.